Muraho neza. Gutwita ni igihe cyihariye cyane mu buzima bw'umugore gikeneye kwitabwaho ku rwego rwo hejuru kugira ngo umubyeyi n'umwana bamererwe neza. Hari ibintu byinshi umugore utwite akora bishobora kugira ingaruka nziza cyangwa se bikagira ingaruka mbi ku buzima bwe. Niyo mpamvu kumenya ibyo agomba kwirinda ari ingenzi cyane kugira ngo inda atwite ikure neza maze umwana azavukane ubuzima bwiza kandi n'umubyeyi azabashe kubyara nta nkomyi. Njye tugiye kubana muri kino kiganiro ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Nitwa Miriam. Umugore utwite aba afite umubiri uri mu mpinduka zikomeye, bityo hari ibintu byinshi bitemewe cyangwa se bikwiye kwirindwa kuri we kuko bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bw'umwana atwite cyangwa se ku buzima bwe bwite. Dore bimwe mu bintu bizira cyangwa se bikwiye kwirindwa ku mugore utwite. Icya mbere umugore utwite agomba kwirinda ni ugukora imirimo iremereye. Kuzamura ibintu biremereye ugiye kubyikorera, gukora cyane cyangwa se gukora imirimo ishobora gutera umunaniro ukabije ni bimwe mu bintu bitera kugira imvune nyinshi, kuva amaraso cyane cyangwa se gukuramo inda. Ikintu cya kabiri umugore utwite agomba kwirinda ni imibonano mpuzabitsina idakingiye. Mu gihe waba utizeye isuku n'ubuzima by'uwo muryamana, ushobora kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, urugero nk'igituntu cyo mu gitsina cyangwa virusi y'agakoko gatera sida. Ugomba rero kwikingira kubera ko izi ndwara uramutse uzanduye byagira ingaruka zikomeye cyane ku mwana ndetse no ku buzima bwawe bwite. Ikintu cya gatatu umugore utwite agomba kwirinda ni ukunywa imiti atandikiwe na muganga. Ntugomba gufata imiti iyo ari yo yose utagishije inama umuganga kuko hari imiti yangiza urusoro cyangwa se igatera gukuramo inda cyangwa ikazatuma umwana utwite avukana ubumuga. Ugomba kandi kwirinda gukoresha imiti y'uruhu irimo retinoide kuko ishobora kukononera uruhu bikagera no ku mwana nubwo aba ari mu nda. Kandi iki nanone gishobora gutuma uba sensitive cyane ku zuba, bikaba byagusaba kuzajya ukoresha creme solaire buri munsi. Aho kugira ngo ukoreshe imiti irimo retinoide, ujye ugerageza urye ahubwo ibiribwa bibonekamo retinoide. Harimo urugero nka karoti, ibihaza, dodo, ibirayi by'umuhondo, amagi, amata n'ibindi byinshi cyane bishobora kuguhereza iyi retinoide utarinze gukoresha imiti cyangwa se amavuta abonekamo iyi retinoide. Ikintu cya kane umugore utwite agomba kwirinda ni ibiribwa n'ibinyobwa bitemewe. Duhere ku nzoga. Inzoga ntiyemewe kuko yatera ubumuga umwana, ikamutera kugwingira cyangwa se kwangirika k'ubwonko bwe. Icya kabiri ni itabi. Itabi ritera umwana kugwingira no kuvukana ibiro bike cyangwa se agapfa akivuka. Ikindi yirinda kandi ni icyayi cyinshi, ntabwo ari cyiza kuko gishobora gutera impiswi cyangwa kwangirika k'urusoro. Agomba kandi kwirinda amata ataratekwa neza cyangwa ibiribwa bikonje bitaratekwa neza kuko bishobora gutera mikorobe nka listeria cyangwa se toxoplasmose n'izindi. Nanone kandi agomba kwirinda kurya foromaje, mayoneze y'inkoko itaratekwa n'ibiribwa bikonjeshejwe bidapfunyitswe neza. Ikintu cya gatanu umugore utwite agomba kwirinda ni ibikoresho n'imyotsi y'uburozi aribyo toxine. Imyotsi iva mu birungo by'ubwiza bikaze agomba kuyirinda cyane. Agomba kwirinda irangi, essence n'ibindi bihumanya ikirere bikwiye kwirindwa kubera ko ibi byihuta kugera ku mwana nubwo aba ari mu nda, bikamwonona
ku buryo yazanavukana ubumuga ndetse bukabije. Nanone kandi agomba kwirinda imyotsi y'imodoka n'ibyuka bikaze bitera ibibazo ku bihaha n'amaraso, bigatuma umwana yavukana ubumuga cyangwa ibindi bibazo bikomeye byihariye. Ikintu cya gatandatu umugore utwite agomba kwirinda ni stress no guhangayika. Umugore utwite akwiye kwirinda stress ikabije kuko bigira ingaruka ku mikurire y'umwana ndetse no ku mitekerereze ye. Inama naguha dusoza: umugore utwite agomba gusinzira bihagije, agomba kuruhuka neza, kandi agomba gukora imyitozo yoroshye kuko nabyo ni ingenzi cyane. Agakora imyitozo y'abagore batwite, hari imyitozo yihariye y'abagore batwite itari iya rusange. Ikindi kandi umugore utwite akwiye kujya yitabira gahunda zose z'abagore batwite kwa muganga kugira ngo ahabwe ubufasha n'inama zijyanye n'ubuzima bwe hamwe n'ubw'umwana atwite. Ndagushimiye. Niba hari igitekerezo ufite, icyifuzo cyangwa se inyunganizi watugezaho, watwandikira muri komenti cyangwa se kuri WhatsApp nimero 0788 73 78 15. Mugire amahoro naho ubutaha. Ndagukangurira gukora like kuko ni ingenzi cyane, ukore subscribe, ukore kukazogera kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro.